tutazi kumunsi w'urubanza urategerejwe nutambara umwuka w'imena ngo agutinyure akubwire ngo kurakora ikibi impamvu uri mu gukora ibyo ngizo byose nta mujanama ari we mwuka we rufite haleluya tuzoshoboka kuragira ngo umwuka w'imana yokwemera ko musamba n'umuryamanye nawe agira isesemi uzuja gukora ishaho umwuka w'imana yasohotse muri wewe uzuja kwiba umwuka w'imana atakiri muri wewe uzuja gutukana no kuvuga amagambo mabi no gusenya abantu umwuka w'imana atakiri muri wewe kuko akazi k'umwuka w'imana ni ukugarura ibyanyazwe ni ugusenya ni ugusanasana ibyafunze ni ugutunganya ibidatunganyije ni ukurema ibitararemeka itonganyi zaragwiriye mu miryango itonganyi zaragwiriye mu matorero itonganyi zaragwiriye mu bihugu mwuka we bataye mwuka we abinjiza izindi ma urimo gusanga ikanisa rifite abapasiteri icumi rigira abakristu mirongo itatu mwuka wera yaratakaye kuko usanga umuntu w'umugabo ngo baramusengeye ngo ashinzwe ibyuma aho duherutse kugera umuririnzi ngo yanga kuririmba ngo ntibamuhembye bipfubye amateraniro yawe haguruka ufate mikoro uririmbishe ngo ikanisa ntiriramuhembe ngo amatariki yararenze ngo bararenze ngo ntibarampembe pentekoste yashize mu mitima y'abantu uwambaye umwuka wera ntazagendera ku mushahara kuko yesu kirisitu ntazi umushahara wawe tuzamure imanishwa atukuzo mire haleluya haleluya ruka yavuze ngo abantu baraterana ngo ari benshi bageze aho batangira gukandagirana abigishwa ba yesu basaba n'abanejejwe nazo baravuga ngo yitabwe n'abantu benshi ariko yesu ngo akibareba mu mitima arababwira ngo timunezezwe n'aba bantu mwirinde guhinda umusemburo w'abafarisayo abenshi si uko baza baje kuvuga imana abenshi baza kuvuga baje kureba nk'uko bavuye mu mitima harimo kwa mavu iriya gusa avuga ngo ngiye kureba buriya muvuga butumwa ngo ndebe icyo akora ngo nje nawe ndetse waduhuza ngo amaraso twaripimishije nawe ngo nje we pingo ntaza mfasha uzoze tuje kwipimisha turebe ko duhuje ntiduhuje amaraso n'ubundi ukorera imana tangire zabasura nyuze i makedoniya uyu ni paul ari kubwira abakorinto ngo nzobasura ariko nabanje kunyura i makedoniya kuko ngambiriye kuzaja muri icyo gihugu kuko narabigambiriye ko nzoja muri icyo gihugu kandi ahari nzamarana namwe iminsi ndetse ahari nzamarana n'igihe cy'imbeho nshobora gutindana namwe sinzamara igihe gito habe n'igihe cy'imbeho nzokimara nkiri iwanyu kugira ngo mumperekeze aho nzaja hose kugira ngo muzamperekeze aho nzaja hose sinshaka kuba kubita urubanza none pita sinashaka kuza iwanyu gusa ngo namatambuka ntacyatinda ino aho ahubwo niringiye kuzamarana namwe iminsi ahubwo niringiye kuzamarana namwe iminsi umwami wacu nankundira umwami wacu nankundira ariko nzatinda muri efeso umva yewe ariko nzatinda muri efeso kugeza kuri pentekote kugeza ndino kugeza mu kwa gatandatu subira mu murongo w'umunani aho ariko nzatinda muri efeso ariko nzatinda muri efeso kugira ngo kugeza kuri pentekote kugeza kuri pentekote kuko nugururiwe irembo rinini rija mu mirimo ikomeye nshaka kurekera aho dato soreza muri ntuza soreza muri ruka ukunda sojeje ngiye kurangiza zovi no mu kwa gatandatu soza muri ruka ruka cumi na kabiri guhera aho ngaho ruka cumi na kabiri guhera muri icyo gihe abantu ibihumbi byinshi bateranira aho ari aho ndetse bigeza aho bakandagirana ndetse bigeza aho abantu bakandagirana nuko abwira abigishwa be ati yesu abwira abigishwa be ngo mubanze mwirinde umusemburo w'abafarisayo ntimunezezwe n'uko abantu buzuye mwirinde umusemburo w'abafarisayo ari wo buryarya ari bwo buryarya kuko ari nta cyatwikiriwe aho kitazatwikurwa nta na kimwe cyatwikiriwe kitazotwikurwa cyangwa icyahishwe
kitazamenyekana cyangwa ishahishwe kitazamenyekana nuko ibyo muvugiye mu mwijima byose ibyo wavugiye mu mwijima byose bizumvikanira mu muco amatara azaba yayaka aho nico mwongoreraniye mu mazu imbere kizavugirwa hejuru yayo ku masipika bazoshomeka aho kandi ndababwira mwebwe nshuti zanje nti aho ntimugatinye abica umubiri ntimugatinye abica umubiri hanyuma ntibagire ikindi babatwara ahubwo ndabereka uwo mukwiriye gutinya mutinye umara kwica umuntu agashobora kumuja kumujugunya mu muri gehenumu amen asante tuzamurira imana icyubahiro atukuze sigaje iminota 15 umuvuyeho ni 14 ngiye kuyivuka utumva ni kugwe tuzamurira imana icyubahiro haleluya haleluya fayoke ngiye kuganira ijambo rivuga ngo Pentecost apana yo mu kwa gatandatu Pentecost y'umwuka wera niyo ngiye kuganiriza umwanya muto nimaranisha dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abakorinto Pawulo yandikiye Abakorinto inzandiko zigera muri zine ariko reka mvuge kuri uru ngubu hasohotse zibiri zimbwi zibiri ziranyitswa zarapoteye gusa ngo rumwe rwanyigijwe kubera n'abarevera bitorera ngo bararusonye babona batokwihanganira amategeko bararuca Pawulo yandikira aba Efeso ahangaha ariko yandika runo rwandiko ari kumwe n'umugabo witwa ngo ni Sosten ahantu hitwa ngo ni muri Aziya yandika ino baru arababwira ngo nukwanje kuboko kwanje njewe Pawulo niyandikishirije arababwira ngo nzobasura nyuze i Makedoni nifuza kuzogera imwana ariko nzobasura nabanje guca Kampala ngagera mbara ngahuruka i Kigali Bwana sifiwe amen arababwira ngo ariko igikomeye kandi gitangaje uzotinda muri Efeso kugeza kuri Pentecost abantu b'iki gihe bararambiwe ntibari mu gutegereza ngo Pentecost igere mu mitima yabo nibyo abantu b'iki gihe barasohotse Pentecost iri mu kugeza igihe yo kwinjiye mu mutima akarambirwa akagenda abantu b'iki gihe Pentecost y'indirimbo mu mitima yacu iri mu gushaka kumanuka bagakata ngo umwanya ubaye mutoya Pentecost y'isengesho iri mu kumanuka igihe abantu bo kwinjiye ngo bakire umwuka wera ngo igihe kiraturenze Pentecost ikamanuka mu bacuranzi bagacuranga igihe neza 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 roho wa Mungu ako karibu kushuka bagatangira ngo igihe cyadushitse nibyo tahora arababwira ngo nzutinda i Efeso ngo kugeza muri Pentecost haleluya tuzamurira imana atukuze musafiri mwanzangu atembele ya wapi musafiri mwanzangu atembele ya wapi we Musafiri we uningoje uningoje twende pamoja kama unatembelea Yerusalemu we kama unatembelea Sioni kwa baba we Musafiri we uningoje uningoje twende pamoja we Yerusalemu tutambele meta Yerusalemu tutapu muzika Yerusalemu we tutaimba imbo za ushindi we Yerusalemu we tutaimba we imbo za ushindi tuzamuri imana ishimwe atukuse haleluya haleluya abantu bararambiwe abantu bararambiwe abantu bararambiwe Pentecost yashize mu mitima niyo mpamvu uri mu gusanga intonganyi zabaye nyinshi umwuka wera icyambera zatangaza atanga amahoro itonganyi zaragwiriye mu miryango itonganyi zaragwiriye mu matorero itonganyi zaragwiriye mu bihugu mwuka we bataye mwuka wera binjiza izindi ma
urimo gusanga ikanisa rifite abapasiteri icumi na bakristo mirongo itatu mwuka wera yaratakaye kandi usanga umuntu w'umugabo ngo baramusengeye ngo ashinzwe ibyuma pasiteri muzima yamwe nko amavoto ngo ashinzwe mikorofo ushinzwe ibyuma abacuranzi bashingwa mwuka wera yaragiye Atukuza milele. Hallelujah. Hallelujah. Mwuka wera yaragiye yo. Nta muntu uzi uyu mwuka wera uzugwanira ngo bamusengere ku giti. Nta muntu wabaye mwuka wera uzuje kwandika kandikwa kazabaza pasteur ngo ndifuza gusengerwa. Apana. Umwuka wenyine uzi gutoranya. Erasiko. Akamatambuka ngo na data yari umupasteur. Ijuru ryawe si ryo ryaso. Yoba yari pasteur ariko utujuje ubugingo. Baramusengeye kubera kuko yaratunze byinshi. Mwa. Paul yaravuze ngo mugihe cy'imperuka. Jamuka talambonde. Meta sokambelango. Wakira sofa. Tuzamurira Imana sho. Hai sofa. Haleluya! Haleluya! Yavye Timoteo aramubwira ngo Timoteo we, iminsi ya nyuma ngo abantu bazishushanya. Ngo bazakira bavuga butumwa ngo bahwanye n'irari ryabo. Nisho. Ngo bazoba bakeneye bavuga butumwa bavuga ibanezeza. Ngo tubabwire ngo mwubata amazu ngo tubabwire ngo muguse ibibanza n'ibyino tuzobisiga Yesu yaratubwire ngo mwinjuru inzu yanje yamaze kuzura ariko umuntu tuzuye Pentecoste ari mu kugwana mu gitondo bamwicaza hari inyuma ukaza usanga icyumweru gitaha ntatanze amaturo ngo bamwicajije inyuma abazimu Ay mana we ndankis tuzamuri mana shwa Hallelujah Yalala duherutse kugera umuririnzi ngo yanga kuririmba ngo ntibamuhembye bipfubye Materaniro yo hakuru kufata mikoro uririmbisha wikanisa ntiriramuhe ngo amatariki yararenze ngo bararenze ngo ntibarampe Pentecoste yashize mu mitima y'abantu uwambaye umwuka wera ntazagendera ku mushahara kuko Yesu Kristo ntazi umushahara wawe tuzamuri manshwa atukuza milele haleluya haleluya ruka yavuze ngo abantu baraterana ngo ari benshi bageze aho batangira gukandagirana abigishwa ba Yesu basaba n'abanejejwe nazo baravuga ngo yitabwe n'abantu benshi ariko Yesu ngo akibareba mu mitima arababwira ngo timunezezwe n'aba bantu Nini ndaguye n'umusembero w'abafarisayo abenshi suko baza baje kuvuga imana abenshi baza kuvuga baje kureba nuka bavuye mu mitima arimo kwa mavuya iriya gusavuga ngo ngiye kureba buriya muvuga butumwa ngo ndebe icakora ngo nje nawe nditswa duhuza ngo amaraso twaripimishije nawe ngo nje we pingo ntaza mfasha uzoze tuje kwipimisha turebe ko duhuje tituhuje amaraso n'ubundi ukorere Habwo zimisi nzamara kwisi tanubwo zimisi sigaje mpumeka ariko nibari nishi tizafusa kandi nibari mikeya tizafusa we imisi yanje tizafusa imisi yanje ayi tizafusa Nizo ntambara dufite yego yabaye umwuka we uzusohoka mu nzu umwuka wera akakubwira ngo wambaye na subira mu nzu wambara imyenda mizima uzusohoka mu nzu umwuka wera akakubwira ngo wakoroganye n'abantu subira mu nzu banze wihana ariko ibibazo dufite nuko umwuka wera yasohotse mu mitima impamvu ari mukubwira ko wambaye nabi ntubyemere nta mwuka ufite mu mutima none tubabwira ngo barasohoka mugende hanze habimbwa n'abarose ngo tibabo bakibakoraho ngo bari bimvire babageraho ngo bakomakomeye kakuriya kwa mushuti wanje Terezo ngo nibamukoraho ngo kera ragi haho tuweze itike uraja urava mu nzu y'Imana uje ngaho mbira handi uri buje ko tubari natwo bwahenze utakiboneka arababwira ngo tas
cyahishwe na kimwe ngo kitazerekana ngo nta nicyavugiwe mu mwijima kitazogaragara ngo habe nakakindi wavuze wongorerana ngo kizumvikana ku ijwi rirenga ibyo kamera y'Imana irakureba gwira mugenzi wawe ngo kamera y'Imana irakureba uri mu gukorera ibyo tutazi kubera kuko tutakubona ukazukorera kubera kuko mutari kumwe n'umushumba cyangwa n'umuyobozi wikora ugakora amarorerwa ngo nta wa ukubona kamera y'Imana irakureba izirangiza mu kuzima ikarangiza no mu maso muri rimwe yaravuze ngo umunsi w'urubanza urashe yego ukando zahera mu nzu y'abizera haleluya wese amaherezo y'abatizera wazaba ya aravuga ngo icyampa ngafurufu nkuko bakiranutse atukuze ngo ni herezo ryanje rikaba nk'irya uri kazaba nk'irya aravuga ngo nimba urumunyabwenge wite ku herezo rya tuzamuri imana ishwa atukuze haleluya haleluya tanakimwe yewe tanakimwe kitazogaragara icyo wavuze tutabizi ishuri mu gukora ririya tutazi kumunsi w'urubanza urategerejwe nutambara umwuka w'imena ngo agutinyure akubwire ngo kurakora ikibi impamvu uri mu gukora ibyo ngibyo byose nta mujanama ariwe mwuka we rufite haleluya tuzoshoboka kuragira ngo umwuka w'imana yokwemera ko musamba n'umuryamanye nawe agira isesemi uzuje gukora ishaho umwuka w'imana yasohotse muri wewe uzuje kwiba umwuka w'imana atakiri muri wewe uzuje gutukana no kuvuga amagambo mabi no gusenya abantu umwuka w'imana atakiri muri wewe kuko akazi k'umwuka w'imana ni ukugarura ibyanyazwe ni ugusenya ni ugusanasana ibyafunze ni ugutunganya ibidatunganyije ni ukurema ibitararemeka sigajine bwana sifiwe muramfatira hese ko nayubahirije azama avuga bamwe ngo bayumve ngo bazama babizina ngo ni jambo ntibarivuge ngo ni minota babahaye bakayirenza ndagusigira umwe ngo tuzatwicaga twokwica gahunda gute turi mu mwuka we tizoshoboka tuzamuri imana ishobaye haleluya haleluya fati diefeso kugeza kuri pandekote yewe yala tinda tinda wanza winjira mu mwuka wera kurasa heke bavuge tujye gushakisha umwuka wera uzobona gufata urugendo nyuma impamvu abantu twagize intambara banze gutegereza mwuka we mwuka wera nta uri mu mitima y'abantu mwuka wera nta uri mu bitekerezo by'abantu mwuka wera yarashogotse yaragiye niyo mpamvu dufite ibibazo n'intambara nuko nta mwuka wera twicaranye nawe kingura umutima wa mwuka wera yinjira ni umushanama utazuyoza numushana mugira inama nzima numushana muzuvuga ibintu bizima numushana muzukubwira ngo garukiraho akakubwira ngo komeza akakubwira ngo caha ni mwuka wera niwe uzutegeka wenyine ariko iyo washatse kwigenga ukitegeka wenyine nibwo uzuhura na zabisitaza nibwo uzuhura na zantambara mwuka wera zarondogora azamenya kandi azamakubwira ngo ahubwiye uzahasanga iki uzokora iki niki ariko ikibazo nuko abantu bataye mwuka wera batagishaka ko mwuka wera avuga mu mitima batagishaka ko mwuka wera ijambo ry'Imana ritugasa Yesu tige zamenye icaha yambaye chusoi icaha je munyabya wagome imana abwimba bazi Yesu tige zamenye icaha yabaye shushoi cyaha je munyada wagome imana abwimba bazi Yesu we Yesu we shimwa ko wanyijije ndamukiriza umuntu kwegereye umubwire ngo ndakwifuriza guhura na Messi uyu mugoroba haleluya haleluya ndakwifuriza guhura na Messi ari ndirimba y'abadifendi ndaririmba akavesi kamwe nimara dusirimbe ndakwifuriza guhura na Messi cyo gitero kiravuga ngo kwiriba umusamariya kazi
yahize umushitsi ubwo yahuraga n'umuyuda umuyuda muganiriza neza byari ibintu bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamari neza bahoraga banganye bakara n'amakimbi rane y'urudaca uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya mugore maze biba karusha ubwo yamenyaga yuko adahuye n'umuyuda usanzwe ahubwo ahuye na mesiya bimwagamuda bifata biramugora azamuka kwifuriza guhura ongera ubibwire mugenzi wawe ngo uhure na mesi uyu mugoroba haleluya karaviye gusa uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya mugore maze biba karusha ubwo yamenyaga yuko adahuye n'umuyuda usanzwe ahubwo ahuye na mesiya bimwagamuda bifata biramukora azamuka ubudu asakuza ati bagenzi huye na mesiya nimundeke ndirimbe nahuye na mesiya kandi guhura n'uwo mesi si bisanzwe uwahuye ahinduka mushya ahandi undi mushya haleluya dusirimbe yego dusirimbe dutware umwanya Yeah.
mutima waje.